Mwe mu gikurikiye The Ring TV muri bwa abanyabwanjye James ushize mu gice cya mbere duheruka nubwo nari maze kwingana na Monica umukobwa wa boss ubwo nigire mu gikoni gutegura amafunguro y'umugoroba ariko hashize akanya gatoya Monica baraje ansaba ko nareka kamfasha ubwo naramwenyuye ariko umutima nicinye icyara nibwira ko icyari cyo gitangaza mbonye kuva navuka ndabasuje rero aho muri hose none natinze reka nkombeze n'igice cya kabiri maze mwimvire iby'inkuru yanjye uwo munsi wari umunsi w'agatangaza kuri njye ko none amasaha yo kujya ku meza barageze wa mukobwa Monica atunda amasura yajyana ku meza byabishimishije nyina kubona afasha akazi ko gikoni ubwo kandi nako Monica yisetsaga buri kanya nyina nawe agatangazwa n'ibyo atari asanzwe abikora gusa nyina yanze kuva ku izima akagumya kubaza impamvu atamusubiza nyamukobwa we akagumya kwisetsa kugeza n'ubwo yemeye kurya ibyatetswe na James mu ijwi rituje Monica yasabye nyina ko yandika nanjye muri uwo mugoroba nkarira ku meza yongeraho ko namushimishije uwo munsi wari umunsi w'amavuko y'uwo marayika ababyeyi be baratangaye maze bose bati umunsi wawe w'amavuko nyina ahita amusaba imbabazi z'uko bombi bari babyibagiwe banongera ko iyo bibuka bakabaye bamukoreye ibirori by'uwo munsi nyamara njye ubanza nari natsinze igitego umunota wa mbere kandi cy'umutwe Monica nawe ntiyihanganiye kumira ibiryo ngo abone ko babwira uburyo James nari namukoreye ibyo birori ariko disi kuko yavuganaga ibiryo mu kanwa ibi byatumaga akorora nk'uko bijya bitubaho twese abantu databuja Tom na mabuja mama Monica bararebanya ku kanya maze babazanya niba James nashobora ibyo ngibyo ubwo niko kubaza Monica bose bahise basekera icyarimwe niko kwanzura yuko injangwe nyamara yaba yahuye n'imbeba yayo icyakora Monica ku bw'isoni asaba ababyeyi be kureka kuvuga batyo kuko icy'ingenzi ari uko umuhungu James nari namukoreye umunsi mukuru kandi ko nta kibazo bakwiriye kubigiraho mu by'ukuri ubwumvikane bwanjye na Monica bwashimishije ababyeyi be kandi natwe twembi twarishimye ariko kuri njye bikaba akarusho kuko umubaro naterwaga n'uwo mukobwa wari ugeze ku iherezo umunsi rero wari icumi n'iminota ntiyasubira inyuma nk'ibisanzwe amahoro akomeza gusaba muri uwo muryango maze n'ababyeyi ba Monica barankunda birakomera ko nta mwana w'umuhungu bari barabyaye ubwo James nari mbaye nk'umuhungu wabo Monica yatangiye kujyamo impano za hato na hato na kandi nazo zitandukanye maze nanjye buri uko yabaga asubiye ku kazi nkabanza kumushimira kuba urukundo amfitiye umunsi umwe ubwo twari ku meza buri uko ndebye yabaga arimo guseka akaba ari nabwo yabaga ankandagira ibirenge munsi y'ameza mu buryo bwo kunshokoza ngo nanjye nisanze nisetsatsesa maze mama we atoza impamvu duseka ndetse n'ibyo duseka nuko isamusaba ko yatureka kuri iyo myaka ngo twari tugezemo ariko uko iminsi yagendaga ijya imbere kubana bya hafi hagati yanjye n'umukobwa wa Monica twasaga naho turi impanga aho umwe yabaga ari n'undi yagombaga kuba hari cyane cyane ubwo twembi twabaga turi mu rugo bityo bigatuma rimwe na rimwe asiba kujya ku kazi igihe kimwe ubwo twari kumwe turi babiri gusa Monica yari yambaye utwenda tugufi yaba hejuru cyangwa se no hasi rimwe rero ndi mu cyumba cyanjye umukobwa yari yambaye akajipo kagufi ku buryo kamugarukiraga hejuru y'ibibero nk'uko namwe mubizi rero iyo umuntu afite ikimero gikurura abantu iyo yambaye utwenda tugufi wumva nawe utamukuraho amaso Monica yari afite ikibero cy'umuhondo kandi kiziraga heri cyangwa inkovu n'imwe yatuma umubona humugaye ibyo byatumaga numva nshimishije igihe yabaga yambaye akamini umunsi umwe rero mu masaha ya saa kumi n'ebyiri z'umugoroba izuba ryaradusezeye ubwo ritwifuriza ijoro ryiza rinatwizeza ko rizongera kuturasira ku munsi ukurikira ari nabwo bikabeho kari kaje gaturutse iburasirazuba kerekera iburengerazuba James nari nibereye mu cyumba niyumvira akaziki kuri radiyo imwe yari igezweho yitwaga radiyo disi mu by'ukuri uwo muziki warangiranye ahantu heza kure cyane iyi yari indirimbo y'umunyatanzaniya yamenyekanye ku kazina k'umukobwa ufite ubumuga bwo kutumva cyangwa se mu rurimi rw'igiswahili Binti Kiziwi indirimbo yari y'umuhanzi witwa Zanto ukomoka muri Tanzania iyo ndirimbo yaranshimishaga cyane ubwo Monica nabo baraje ari nako yambaye agakanzu kagufiya ambwira ko nakunda cyane iyo ndirimbo ariko ibyo bimbwira yamaze kunyicaraho nyuma y'amasegonda make numvise merewe nabi nanone atambaboreye asa n'utera intambwe bityo ibibero biratandukana ntibyagarukiye aho ngaho kuko yarunamye maze umuyaga ugahuha ku gakanzu katagira uko kareshya kugeza ubwo akazamuka kakagarukira mu mugongo nariyumbanganyije nkagerageza kwireba hirya nsa n'umwereka ko nta mwanya mfite wo kureba ibyo ngibyo nawe mu kubona ko ntamwitayeho niko kumbaza niba hari icyo James nabonye namubwiye ko ntacyo nabonye mubaza n'icyo yashakaga ko ndeba nifashe nkaho hari mu by'ukuri nawe ntiyampaye agahenge akomeza kumbaza niba ntacyo nabonye ubwo nanjye nkamuhakane n'umubwira ko ari ntacyo nabonye rwose asa n'uvuye ku izima yavuze ko nawe abona ntashishikajwe n'ibyo maze araseka yinjira mu cyumba nararagamo uwo munsi nta gahunda nari mfitanye nawe rwose ndetse kuva nabaho sinari narigeze njya mu by'urukundo uko ibyanjye byari gushakisha amaramuko ngo mbone n'uko nafasha ababyeyi banjye kuntega imitego ko umukobwa wa boss ubwe wari ufite amaguru ankurura n'ibirahuri byuzuye inzoga bitanse baga iruhande byari bimaze kuba intego kuri we umunsi umwe ku itariki ya 14 z'ukwezi kuwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2011 hari ku cyumweru cya kabiri cy'ukwezi kikaba n'umunsi wo gusura abanyeshuri nuko Tom n'umugore we bafata urugendo bajya kureba Rose agakobwa kabo kakurikiraga Monica kakaba na bucura bwabo kigaga irusizi ariko kanacumbikayo ubwo twasigaye turi babiri aho mu rugo njye na Monica umukobwa yakomeje kundyoshya ryoshya ariko akora n'ibishoboka byose ngo ngushe mu ikosa ryo kuryamana nawe ariko nk'uko mubize urukundo n'ibyiyumviro biza nyuma bikongera bikakuvamo ubwo ijoro ryaraguye natsa TV fata flash disk kiramurekera iyo flash yariho filime yitwa The Off ubakunzi ba filime izi bwo bwa mbere
umwami yumvise ubwo naye ndimo ndeye guko mubarindaga umukuru w'igihugu yageragezaga gukora urukundo n'umufasha we Monikano yaraje yiteye akenda korohereye mu gituza kurya amabere ne yabonaga ko yakabaye nuko yicara ruhande rwanjye atangira kwivugisha ko hashyushye cyane umukobwa Monika yese yiyambura ko kenda ngo basigaranye agasa nk'akajipo kagufi mbese sinzi niba nakita n'akajipo gatoya ko ugeranije na mini zisanzwe kari kagufi kuri yo James sinashakaga kumureba kuko numvaga naba nihamagariye satani ubwo amaze kubona ko mpuze cyane yaranyegereye andyama mu gituza ubwo ngiye kumva numva amashanyarazi nyirukanse umubiri wo bumba ntangiye kwegereza ibiganza ku biro bya Monika hashize akanya nagiye kubona mbona ntacyo basha gukora icyo ngamije ubwo mpita mpaguruka n'imbaraga nyinshi nuko nigira mu cyumba cyanjye uwo mukobwa aramamagara inshuro ebyiri ariko sinamwitaba yavuze ko babaye kubera ko musize wenyine niko kunsaba imbabazi ngo ngaruke kugira ngo nikize Monika namubwiye ko mfite ibitotsi numva nshaka gusinzira cyane nawe yabonaga ko mwikiza niko kumbaza icyabaye gituma ndyama ayo masaha kandi atari ko nari nsanzwe ubwo nari inumiye sinagira icyo musubiza ahubwo nifatira igitabo kivuga ku nkuru yitwa Akababaro Kacu ko nakunda gusoma cyane ibitabo byinshi by'inkuru zitandukanye upfa gukomeza kuryoherwa n'iyo nkuru Monika yabuze amahoro ubwo mu kwivumbura numva kubisa urugi rw'icyumba cyanjye ko numvaga ntacyo nabikoraho ngumya kwicarira ku buriri kugeza ibitotsi bimfashe ariko sinashakaga gusinzira kuko Monika yari imbere y'umuryango w'icyo cyumba nubwo nasomaga cya gitabo byageze aho nibaza icyo nakorera uwo mukobwa maze nakwiye ku rwego umuryango wanjye uriho kandi nakwiye ko mfashwa n'ababyeyi be gashaka kwigarura gusa nkumva ko ibyo bidashoboka nari bukiye mu gitondo cy'uwo munsi narabyutse nkingura urugi ubwo nsanga Monika yaraye ku muryango w'icyumba akaba yararanye ka kajipo kagufi k'ibara rya orange ubwo nitegereje umubiri we numva ndawukunze ariko nisubirira mu cyumba ubwo naricaye ntekereza uburyo uwaza aho ngaho agasanga Monika aryamye nkibwira ko nahita nshyirwa mu buroko nta kuzuyaza ni kandi nta nubwo mfite uwazandengera ko nakomokaga mu muryango ukennye nabonye ko bitari ikibazo mfungura urugi Monika ndamubyutsa igihe namuhamagaraga nibwo ahindukiye ubwo noneho ka kaminike gahita kazamuka kagera mu gituza cyahise numva ngize imitima ndetse numva amacandwe yakamye kuko ntacyo nari mu mutware naramurenze nigira hanze ndibwira nti icyo yakora cyose ntari bumbone igihe narimo nkora muri jardin Monika yasohotse yambaye mini nababwiye umuyaga ukaza ukayitera hirya ugarura hino akambaza niba ntabona ko ari umukobwa ushyira namusubije ko ari umukobwa mwiza kandi bitavugwa ubwo ariko nikomereje akazi kanjye katumaga gumya kuryoherwa n'itara ry'umujyi wa Kigali mu masaha y'umugoroba asa n'uwihebye yambwiye ko abaye ari umukobwa mwiza ushyitse akabaye mwihunze ayo magambo yavugaga ari nako amarira mushoka amatama yombi ariko anatera intambwe nsanga aho nari mpagaze nk'ati ndabuze iyo jardin ya boss ubwo yansabye kumutega amatwi nanjye sinamenya ibibazo ziturutse nisanga nateye intambwe ngo duhure kera kabaye duhurira hagati ubwo ndambura amaboko angwamo muryamisha mu gituza cyanjye nanamusaba kundeba mu maso muhanagura amarira intoki nuko no mu ijwi rituje musaba ko yandwanirira sinzagwe mu kaga namusubiremo ko njye James ndi umukozi wo mu rugo rw'ababyeyi be bibutsa ko ataneberanye kubana nanjye nta na kimwe mu kinze namwishuriye ko amashuri yize atarenze atandatu kandi nayo abana mbese ko ubuzima ubwo bwanjye bwari mu biganza by'ababyeyi be ndamubwira nti rero ndagusabye ahagarika amarangamutima yose yakwerekeza ku nkunga kandi uzabona rwose umuhungu w'amahitamo yawe ariko njye sinaba amahitamo yawe ibinyamara nabivuganaga amarangamutima yo kuguyaguye uwo mukobwa utagira uko asa ngo ni kuko byo rwose imibereho yanjye ntiyemereraga kubana na Monika gusa nanone ibi ntibyatumaga ababyeyi batamfata nk'umwana wabo nubwo aho nahakoraga nk'umukozi maze kwivimiza n'imiganda rero Monika yarushijeho kurira yongera kunyitura mu gituza nuko n'uburakari bwinshi arambwira ati James uzankenera ntumbone kuko uzisanga wakererewe igihe nzaba ndi mu isanduku nkingura ujugunya itaka hejuru y'imva yanjye ubwo nibwo uzamenya ko nagukunda ubwo yavugaga ibyo ngibyo sinabisobanukiye neza kuko nibereye mu kazi kanjye nk'ibisanzwe bityo nkamenya mamatwi uwo munsi ku mugoroba waho ababyeyi be baragarutse bavuye Rusizi nishimira kongera kubabona kuko nari nzi ko Monika atazasubira kunyitwaraho gutyo ariko ku rundi ruhande Monika we ntiyishimiye kugaruka kw'ababyeyi be kuko umugambi we wari usubiye bubisa kuva ubwo buri gihe Monika yasaga n'unyabibazo nanone ababyeyi be ntibamenye icyo atekereza ahubwo bakagira ngo ikibimutera ni uko umukobwa yahindutse umunsi umwe rero ubwo nari ndimo ngo ndi ku ifunguro ry'umugoroba Monika yansanze mu gikoni afite ikaramu mu ntoki maze ubwo mbona afashe n'icyuma naratunguwe mubaza aho ajyanye icyo cyuma yansubije ko agiye kwiyahura ngo kugira ngo nanjye numve ububabare afite mbere ngo iyo karamu ikamufasha gusiga ubutumwa buvuga ko James ari njye ubimuteye narasetse maze mubaza niba arimo kwikinira cyangwa namufasha gusa we yahise yigendera hashize nk'iminota ibiri gusa mbere nari nigeze kumva umubaza impamvu afashe icyuma yanarira ubwo narasohotse mu gikoni vuba vuba ngiye kureba nsanga ari mama Monika ubimubaza Monika ntacyo yasubiza ambaza ikiriza mushiki wanjye namubeshye ko umukobwa we yarimo afasha gukata ibitunguru bityo amazi yabyo akamutorokera ku maso akaba ariyo mpamvu arira ntiyashimishijwe n'uwo muteto niko kumusaba kujya kurira hanze Monika namufashaga kuko tujyana mu gikoni ariko nkagenda mwikubitisha udupfunsi tworoheje mbese nk'abakina n'iterero urwenya n'umukino urapfuye ubu ngubu none naramutomoye ngira nti gute wapfa mukobwa mwiza nk'abo we marayika w'umutima wanjye uwo upfuye nanjye naba uwo munsi kugira ngo imitima ya twembi igitemberera mu rumuri rw'inji ahegereye imana namwijeje ko icyo gihe ubukwe bwacu bwabera mu kirere maze bugataha mu ijoro wowe ukurikiye Deling TV wumva ko aya magambo nayo amubwiraga ariyo kumuryoshya rwose oya
ntaho yarahuriye n'ukuri. Narahindukiye ndamureba aramwenyura, maze n'ijwi rimuvuye mu ntambaza niba noneho numvise impamvu yaragiye kwiyahura. Monica sinashakaga gukomeza kumuriza, niko kumubwira nti yego rwose nakumvise. Ibyishimo byaramusabye, arasimbuka nyitura mu gituza ubwo aramubera arankomeza, ariko ndamubwira nti Monica rekeraho birahagije. Mubwira ko ntanabona icyo sobanura amabuye, aramutse asanze yituye mu gituza cyanjye. Yarabyemeye ariko aransezeranya ko ari buze kumpa impano mu kanya kari buze. Namuje ubwoko bw'impano ari bumpe, ariko ntiyagira icyo nsubiza, ahubwo yirukankira mu cyumba cye. Hagati mu ijoro ubwo nari niryamye ari nko mu masaha y'isaha 8 z'ijoro, numvise uko manze ku rugi rw'icyumba cyanjye, ariko yarakomangaga cyane koko. Nabajije uko mu ngo wari we, ntiyagira unsubiza. Narabyutse ngo nkingure ndebe wari we. Ubwo nafunguraga nasunitswe imbere ubwo ako kanya umuryango urafunzwe. Mu kwitegereza neza nasanze ari Monica wasekaga ndetse anafite imfunguzo mu ntoki, ubwo kandi akaba yanyituye hejuru. Mu mvugo ntari narigeze numva kuri Monica, ubwo yarabaye serieuse. Yaravuze ati umvuye mu rukore, nako sinzi niba nakwita padiri atari ko reka nkwite pasiteri, kubera wigira nkaho ntacyo uzi ku byerekeranye no gukora imibonano mpuzabitsina. Maze kumva ibyo nanjye nararakaye, musaba ko yavaho ngaho mbere y'uko turwana, maze ubwo musobanura ko urya nubwo nitonda nanjye murusha ibisazi. Monica yarasetse anyibutsa ko icyo umugore ashatse ntacyakibuza, mbese kubwo nta yandi mahitamo mfite ngomba kwemera ko turyamana. Niko kumbaza niba niteguye. Naramuhakaniye muza niba hari aho byabaye ko mushiki na musaza baryamana cyangwa se bagakora ibikorwa by'urukozasoni nk'ibi. Byasubije ko atari mushiki wanjye tuvukana, ansaba ko nareta kumwita mushiki we, ndetse ko nta mwanya wo gutaho ngaho. Niko kunsunikira ku gitanda, nagerageza guhaguruka ngo mwake urufunguzo ngo nkingure ngende, agashaka kuvuza induru avuga ko afashwe ku ngufu. James nubwo ni umuturage ariko nageragezaga kumupfuka umunwa ngo atagira umva iyo nduru. Monica nawe yansabye ko ninemera ko turyamana aribwo ari bureke kuvuza induru. Ibi bivuga ansunguriza umubiri, mbese ankaragaho ikibuno, ubwo ngiye ubwoba bukaba bwantashye, nibaza uko biri bugende naramuka avugije induru. Ubwo kasharpe korohere yari yakenyeye yari arimo agakuramo, nibwo nari ngiye kugira icyo mvuga, arongera ansunikira ku gitanda aba ngiye hejuru. Umusore ufite umubiri kandi udafite uburwayi ubwo aribwo bwose, James sinashoboye gusimbuka uyu mutego. Nananiwe kugenzura amarangamutima yanjye, maze ninjira mu maguru y'uyu mwari. Gusa iyi nshuro yari ibaye iya mbere mpangara gukora urukundo n'umukobwa wa databuja Tom. Ubwo twembi kubera umunaniro twese tugogacuho turasinzira, maze nshiduka nko mu masaha y'isaha 10 y'igitondo kwara idupfumbatanye, mbese nk'umugore n'umugabo. Monica namusinikanye uburakari, musaba ko yabyuka akamvira mu cyumba. N'ibitotsi byinshi arambaza ati none se mugabo wanjye nzibuke maze ngehehe. Kuko nari nazinutswe, namukubise igipfunsi mubwira ko James ntari umugabo we, ko ahubwo agomba kumvira aho ngaho tanteze ibibazo. Mu by'ukuri ntacyo naramiraga, umusindi yari yarenze akarwa. Monica mu kandi kanya nyibutsa ko yaryohe n'urukundo namuhasi ijoro ryose, anambwira ko kandi uwo mwanya wumva akinkeneye. Umukobwa yansabye ko namusubiza mu kirere ngo wenda uwo munsi yakwirirwa yashize irari. Sinashimishijwe n'ibyo ngibyo, naramukuriye mfata ya sharpe yenda y'umukenyeza ko yari yaguye kinya nk'uwasinze ubwo mukura mu cyumba cyanjye. Ubwo narimo mukura mu cyumba cyanjye, yanyuraga ko burya yumvise ntari umwana, ahubwo yumvaga ko ndi inzobere mu buriri. Inyuro za Monica zaherekejwe n'amagambo yari mu rurimi rw'icyongereza, ariko agenekereje mu Kongereza gake nari nzi. Yasaga n'avuga ko nkunze kandi ndi umugabo we, umpita nkinga icyumba nirakaje. Nabanje kwibaza ndetse nanishinja njye ubwanjye ibyo bikorwa by'isoni nke nari nakoze, ari nako nanibaza uko naba ntemberana na Monica mu rugo rwa databuja, kugurirwa igitanda, amashuka, kugera kuri matera, byose ku mafaranga ya databuja. Iyo nibagiwe n'uwo mukobwa mu rugo rwe ntakoye. Nishinjaga amakosa mu by'ukuri ko ubufasha bwose nahawe, none ngiye James nkabaye mbishyuye ubugome nk'ubwo nguko. Mu by'ukuri ibi byatumye numvise James agahinda akanyaguye. Ubwo mama Monica yaraje arankomangira ambaza impamvu uwo munsi nababaye kandi bidasanzwe bimbaho. Yansabye ko naza nkabahanagurira imodoka kuko we n'umugabo we papa Monica bari bagiye ku kazi. Narabyutse ariko mfite ubwoba bw'uko baba bamenye ibyabaye mu ijoro ryose. Ubwo Monica nawe yari akiryamye ndetse byasaga naho atakigiye ku kazi, ariko ababyeyi be ntibabitindeho kuko bakitse ko yari areba filime nk'uko byakundaga kumubaho, n'ubwo bwose bari barabimubujije. Ubwo maze koza imodoka ninjiye mu nzu mba mpuye na papa Monica, nuko akubaka arantaha ansaba kumuhamagarira Monica, nuko ndagenda. Nagiye guhamagara Monica inshuro ebyiri, maze mukaje gukoroheje nawe ati ahumbwira mugabo wanjye. Namubwiye nti wanshize isoni ibyo ni ibi, papa waragushaka. Yarantumye ngo mubwire ko yumva atameze neza ngo niyigende. Najyanye ubwo butumwa ariko numva ndakaye, mbese nsoza ubwo butumwa ntishimye. Ise yarambwiye ati nta kibazo, nuko mfata akaboko umugore we ubwo mbafungura urupangu barigendera. Agarutse mu nzu mpura na Monica mu nyiro ndikomereza, mbese nk'utamubonye. Nubwo nari mwirengagije, numvise avuga ko nigira nkaho ntamubonye, anangirira ko uburyo yampaye ijoro ryose ryakeye bwaba bwansindishije. Nanjye namusubije mu ijambo rimwe nti wavuze ko utamerewe neza none ujye kwiryamira. Yarasetse nanjye kiramo gakwasi nti impamvu wumva utameze neza ni ukubera umunaniro w'ijoro ryose. Ubwo ariko ni nako nabivugaga nyiyegereza. James niganiraga nk'uko byari bisanzwe, namusabye ko yajya kwambara utwenda tumuhesheje icyubahiro kuko yari yambaye noneho kari igice cy'utwo yari asanzwe yambara. Nawe mu kunsubiza asubiye muri rya jambo ngo mugabo wanjye, yantera ukuta ngo ntiyakwambara ibihisha umubiri wose hakiri kare. Uwo mugoroba nibwo yampishuriye yuko impamvu yambara utumini ari uko azi ko zireshya umusore w'umuboyi James, ndetse ngo nibwo burwayi nari mfite. Gusa byagenze bite noneho rero hagati ya Monica na James?
Wowe udasiba gukurikira Link TV ntuzacikwe n'igice cya gatatu cy'inkuru umukobwa utikwiza akaba n'umukobwa wa boss. Murakoze mubane n'Imana.